Urambaza? Nese ko wandakariye? Nyine uri kumbaza. Nyine mbwira ikibazo ufite. Wamvuye hejuru se ahubwo? Ntabwo mva hejuru. Papa Cyusa, wambwiye ikibazo ufite. Uramva hejuru cyangwa ntabwo mva hejuru? Nakubwiye ngo uramva hejuru cyangwa ntabwo mva hejuru? Ngiye kuva hejuru. Yes, Papa Cyusa. Gerageza umbwire cyane nyine. Uri kuvuga gake. Uretse ko ibyaha Oya kandi abagabo b'iki gukubita umugore we gusa, umugore ne bafite, ariko se mwoka bya jewe umugore uramwisha wo kanyago niko ye. Naramwizaniye wanjye. Wamuzaniye kumuhondagura se? Ndakura wa musenzi we. Mufitanye ikihe kibazo? Ndakubwira ngo ndekure. Amaye nka data, kandeke kwivanga ibyo mu rugo rw'abandi, ariko se reka ye. Cyane nawe uri inshoreke. Eh, Wandaya. Mada wakoze uburayi. Nagukoreye hehe? Gakubitwe n'inkuba. Nagukoranye nande? Ehe, amahame rero baguze ukuri, nanjye ubwo nari nishaye mu by'urugo rwa sinzi uko urugo rwubaka. Ubundi murambye ubugeni. muteshwa ibyo murimo muke. Buraya nabukoreye he? Ngirwangabo gusa. Taka na kwa. Dasire. Niko se mugabo, bimeze bite? Oroshye kamusigire iby'urugo rwawe n'ubundi. Nzaba ngaruka ubutaha. Niko. Nyuma yo kurara nkupakira imigeri urumva utanyuze. Ko wankubise se wungutse iki? Eh? Wungutse iki? Nari nunguka narongera ngo ngukoremo. Eh? Wumve eh? Wongera kunkubita se? Ndagukoramo. Weho Papa Cyusa, wongera kunkubita do. Eh, wongere kunkoraho. Ugiye ku we aho eh? Aho iki? Aho iki? Ese Ugiye kujya unkubita. Ubwo uzongera kunkubita ndi kureba se? Gakubitwe n'inkuba. Nawe uragakubitwe nayo. Akwanshinze we. Wibeshye se. Nkubwire mama Cyusa. Urambwira iki se? Ndavugana iki nawe? Urambwira, umbwira iki se? Nimugoroba wankubise, wamondaguye, wankubitaguye hano mu ntebe nakuta, wongere kunkoraho. Ubwo noneho ugiye kujya unkubita ari njyewe. Uzabibona niwongera nyine kunkubita. Uzambwira noneho wanshinze we, ari njye nawe wubatse ino nzu. Inshinzi ndi inshinzi, ariko ndi umugore wawe. Ko kameze. Iwe ninshake mbe meze nk'iki, ndi umugore wawe. He, aha ibyo ni byo wigirishwa. Abagabo b'iki gihe niko mwabaye, mukanga mudukanga mudukanga, nanjye do amaboko abiri ndayafite. Years. Russell on the beat. Okay. Iyi nzu ndabona rwose ari fresh. Iki kirahure umuntu yanagishyiramo, ariko nyine umuntu yanagishyiramo ariko agakora. Hano ndabona business yaho. Urebye nyine kugira umuntu akorera hano umushinga byaba byiza kuruta uko umuntu yakorera mu cyaro. Hano ndabona hari n'abaturage benshi bashobora, kandi ahantu hari abantu nyine iterambere riraza. Rero nta handi ngomba kuzereka madamu nyine, aha ngaha niho ngomba kwereka madamu. Nta n'izindi mpinduka, hano ndahashimye, mbese nanakoze ayo bazaca yose nzayabahereza, seko nanayazanye ndayafite rwose. Rwose. Noneho reka nze mbikore nanjye njye mbikora, nibashaka bazakingura ikariso yonyine. Wanjijiwe, bashaka bazashyingure mayo yonyine. Hey. Nakumira kutu ababyeyi b'iki gihe. Kugana byagenze bite? Uzi ibintu biri kuba mu rugo, ariko induru ziri kuvuga, bari gukocorana. Ubu ibintu nzabivamo. Ihangana Cyusa, ibyo ntabwo bizongera. Akwihangana uranyihanganisha iri data ngo urabinyibwira. Oya, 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 ihangane, ntabwo bizongera rwose. Ntabwo bizongera. Uzi ibintu ariko biri kubera Papa hariya. waragukunda. Buri kanya ari kujwidagura umugore. Oya rwose, ntabwo ibyo bizongera kubaho. Ntabwo Cyusa. bizongera kubaho kandi biri kuba n'aka kanya. Ihangane Cyusa, ibyo ntabwo bizongera. Umwana ibintu ujyaniye kawunga koko, kawunga nsizangaha mu kanya kibaba we, kuko pe kawunga nsizabarejyanye. Ngira ngo birarangiye. Ese koko ubu ndamyenda yitwaye imana namvuze ngo ngiye kuzanya uruhukire, ufite n'inzara baba we. Sha, abantu dusigaye duturanye ni ikibazo. Urebye nyine byarakomeye kabisa pe, kuko ntabwo ibintu byaba byoroshye. Ndabona n'abakiriya bagabanyutse. Aho buriya washaka ukuntu ujya kwirebera Sonia wangera. Ubu kabisa ubu none ari no ku murongo, kanze nshaka ukuntu muvugisha ubundi ndebe ibyo ari byo wagwana. Kabisa kabisa. Urabeshyira ubusa iri joro umugore wanjye icyo nzi nutamusiga agahanga. Sha umva papa Cyusa, nzabe ndimbwa ndakagabo karimo ndagufata reka nyikurura gutya. Sha umva mukama, sha ndakwica mukama mukama, sha ndaguhita ntukatsindwa muka, sha ndakwica ndaguhita na reka ibintu bimeze neza. Nyinge njye kwirebera Sonia n'ubundi sha. Ni kwa kundi n'ubundi n'abakiriya baba banabuze. Byaranarabuye. Ngo baramumbuza sha. Enda nzapfe n'ubundi ntabyada. Ikirere kimeze neza cyane. Hanze njye kureba ibyo ari byo kabisa kabisa. Nubwo ubutaha bari bamfashe ariko ngo nazibukira se reka da. Umva urabeshyera ubusa ariko ku mugore wanjye mama Cyusa naterese imyaka vene twiga primaire. Urabeshya sha, urabeshya abeshya abeshyera ubusa kabisa. Nubwo bari ibi bintu baba bateze mu nzira ubundi. Navuze ko nzagufatira ku mugore wanjye sa. Oya oya oya, nese kagabo oya, ibintu baba babipanze. Narabikubwiye.